Haleluya, haleluya, haleluya. Bene data, nshuti, bavandimwe, bakristo, bashumba, bapasitoro, babishopu, abavugabutumwa, abahanuzi, abaririmbyi, abemera Imana, abatayemera, abayemera gake n'abayemera cyane, mwese mbahaye ikaze mu kiganiro cyacu umuco n'umuryango byo shingiro ryo kumenya Imana. Mbahaye ikaze kuri channel yacu. Hari abayikurikira hirya no hino bari mu gihugu imbere no hanze y'igihugu. Channel ubwayo ni Umuco Family Gospel TV, niyo mumenyereye musanzwe mumbonaho, ndetse n'abandi n'abatumirwa. Yewe nuno munsi nsa naho murimo kumbona naje njyenyine, naje nikwije, naje nambaye igishumba cyangwa gipasitoro kugira ngo nganire n'abantu bakuru bashobora kumva ibyo bwami bw'Imana, bashobora kumva iby'ijambo ry'Imana, ariko na babandi batabyumva neza, babyumva babikwepa, badashaka kubyumva. Ndabizi ko uyu munsi urabikwepa ariko ejo ntago uzabikwepa. Uyu munsi urumva ko nta mumaro ariko ejo uzaba wemera ko ari umumaro. Iyo umuntu ataragera mu kibazo iteka ntago amenya ububabare bw'ikibazo. Ndetse abanyarwanda nibo bajya kure bakavuga neza, bakavuga ngo ushize impumu ngo ntago amenya icyamwirukankanaga. Ariko inshuti zanjye bakunzi ba channel Umuco Family Gospel TV, ndetse bakunzi b'ikiganiro cyacu umuco n'umuryango byo shingiro ryo kumenya Imana, mbahaye ikaze, mwiyumve, mwicare, tuganire. Ntago ndi butware iminota myinshi, sindi butware igihe, sindi bubarambire, ariko ndashaka ko tuganira ku bintu by'ingenzi tumaze iminsi turimo tuganiraho, n'ubundi tudahwema kuganiraho, kandi turimo dutegura uburyo bwiza bwo kubikora no mu biganiro, tukabishyira no mu bikorwa, tukigisha abantu, tukagira ingero dutanga zibifatika n'izibiriho. Rero munyemerere mbahe ikaze, tuganire, twinjire mu kiganiro cyacu. Nk'ibisanzwe dutangiranye isengesho. Rero aho uri, icyo ukora, icyo urimo, ndagusaba kugira ngo uce bugufi, wubahe Imana. Ntabwo kubaha Imana bisaba kwikocinga, ntibisaba guhagarara nk'uririmba indirimbo y'igihugu, ntibisaba yewe kuva mu byo wari urimo, ahubwo ni ukumva utuje mu mutima wawe, uciye bugufi, hanyuma ukumva icyo umwuka w'Imana avugana n'umutima wawe, avugana n'ubwoko bwe. Reka rero munyemerere dutangire dusenga mu izina rya Yesu. Urakoze mwami wanjye, kuko uri Imana y'imbabazi n'ubuntu buhebuje. Icyubahiro n'ishimwe n'ibyawe turabiguhaye kuko ubikwiriye. Data, uyu mwanya mpagaze imbere yawe, ndi imbere yawe, ndi imbere y'ubwoko bwawe. Ndavuga iri jambo Nyagasani kuko ari wowe wemeye ko ndivuga mu izina ryawe ryera Yesu. Ndarangurura kugira ngo ubwoko bwawe bwumve. Data, icyo wakunze, washatse kuvuga, wateguye n'icyo unyujije muri nge, nuko ndagusaba kugira ngo umfashe kukivuga uko kiri, nuko wakimbwiye mbere kuyikureho Nyagashani, no gutinya kukivuga uko kiri nabyo bikureho, kugira ngo bibashe kugenda bikize imitima ibabaye, imitima ikomeretse, imitima ishenjaguwe, imitima itishimye yose nyikushanyirije kuri we Kristo, kuko niwe utanga imbabazi muri wowe. Ubababarira ibyaha byabo n'ibicumuro Nyagasani mwami Imana, Uwera wa Isiraheli. Twese turi imbere yawe kugira ngo utwereze ubuntu, utubabarire ibyaha, utubabarire ibicumuro. Imbabazi zawe zitubeho mu izina rya Yesu, nuko impuhwe zawe, ubuntu bwawe byongere bidusubireho. Nsengeye abanteze amatwi, ari abari kure, ari abari hafi, ari aba diaspora, ari abari imbere mu gihugu, ari abavuga izindi ndimi zitandukanye n'Ikinyarwanda, mu izina rya Yesu ndabasengeye kugira ngo ubahe amahoro, ubagwizemo amahoro, ubahe gutuza, ubahe guturiza mu ijambo ryawe, ubahe guturiza imbere yawe. Dore abantu babuze amahoro, abantu barazerereza imitima, barabunza imitima Nyagasani. Igishoro cyabo kibaye amagambo, kibaye kuvuga ubusa, kuvuga amandwe,
bakundwe kugira ngo bakunde babeho baramuke mu izina rya Yesu. Uwo ni umwuka wa Satani uturuka ikuzimu mu kidaturwa, ndawucecekesha, ndawuhereza ikuzimu, ndategeka imbaraga z'umwijima kuva ku maso y'abera bawe kugira ngo bashobore kongera guhishurirwa no kwerekwa mu izina rya Yesu. Ndasenze kugira ngo iki kiganiro gifashe abantu ukuri kw'ijambo rya Nyagasani kwinjire mu matwi yabo kandi bagire icyo bahindura, haba ku mibanire y'abashakanye, haba ku micungire y'ingo, haba ku mirerere y'abana mu izina rya Yesu. Mu buryo bwose bwo kuganduka igihugu cyacu nkishyize imbere yawe mu izina rya Yesu. Imbibi z'igihugu cyacu nzishyize imbere yawe, imipaka yacu yose ndagusaba kugira ngo ushyireho uburinzi budasanzwe, uburinzi bw'imbaraga zo mu ijuru data, kuko uri Imana y'u Rwanda. Ndagusaba kugira ngo imbibi zose z'u Rwanda zirindwe, abayobozi b'u Rwanda barindwe, abaturage b'u Rwanda barindwe, abakristo b'abanyarwanda barindwe mu izina rya Yesu. Igihugu cyawe kirinde, ukigwizemo amahoro, ugikuremo inzara n'ubukene no gusonza mu izina rya Yesu. Ugihe umunezero, ituze, umutekano wuzuye usesuye Nyagasani, ukigirire neza, ukigweho data, ukigushemo imvura y'umugisha, uduhereze kweza no gusarura mu izina rya Yesu, uduhereze kubyaza no gukama. Icyubahiro kibi cyawe ndasenze iri sengesho kugira ngo rikwire mu gihugu cyose, intara zose uko ari enye, umujyi wa Kigali ndawusabiye mu izina rya Yesu. Ibyaha n'ibishitani n'ibikorwa n'ibyangwa n'amaso y'Imana ndetse n'ay'abantu bikurweho mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Ndasengera abasore n'inkumi data, ubasanga ubaganirize, ubahereze guhishurirwa ibyo bakora bakabaho batabanje kwitanga gutanga ubuzima bwabo mu bidakwiye kugira ngo baramuke, bampemuke, ndamuke mu izina rya Yesu. Uwo ni umwuka wa Satani, ndawamagana mu gihugu cy'u Rwanda, mpemuke, ndamuke, ikurweho mu izina rya Yesu. Buri wese yihaze mu bukungu, yihaze mu by'ubumenyi, yihaze mu by'ubwenge, yihaze mu byo kubaha Imana no kumenya Imana data, kuko ijambo ryawe riravuga ngo kuva mu byaha erega niko kujijuka, ariko kukumenya ngo nibwo bwenge bwonyine. Hereza abanyarwanda kukumenya no kukubaha, dore hari batakikubaha Nyagasani Mwami Imana, baza ngo Imana ni iki data. Uri Imana ishobora kubiyereka ku manywa n'imugoroba, ukabereka ububasha bwawe n'ubushobozi bwawe kugira ngo bashobore guca bugufi, mugendane mu kumvikana n'ituze ryawe Kristo. Icyo nicyo cyakuzanye ku isi. Ndabasenge iri sengesho rigere kure, ikuzo n'icyubahiro bigusubizwe. Nyaguhora ku ngoma nkuciriye bugufi. Ndasengera abanyumva, ndasengera abahesha umugisha Nyagasani iyi mirimo data, na buri wese ugiye guhesha umugisha iki kiganiro data, uyu mwanya ugiye kumpesha umugisha kugira ngo umwanya ntukabureho data, ntitukabure icyo tuvuga, ntitukabure aho tukivugira, kubera Nyagasani Mwami Imana ubushobozi buke. Abantu n'abawe, ibyo batunze nabyo ni ibyawe, ni wowe wabibahaye data. Wabikoramo Nyagasani Mwami Imana, ukaduhereza kugira ngo dushobore kugera kuri benshi mu izina rya Yesu. Ibyo tutabona, yaba kamera, yaba ibikoresho byose bishoboka mu izina rya Yesu, turasenze kugira ngo ibyo byose nabyo ucingura inzira data. Uyu mushinga turimo dutegura wo gufasha abantu bawe, wo gufasha Nyagasani abantu babanye mu makimbirane, wo gufasha Nyagasani Mwami Imana abana bavuka ku babyeyi batazwi data, ndawushyize imbere ya blessing, uhereza umugisha kandi urema abantu bakwiriye data bo kumva bakawushyigikira mu izina rya Yesu. Ndasenze ndizeye, guhaye ikaze muri byose, nsenze ibinyagasani niringiye ibyo mbyambaje ku bwa Yesu Kristo Umwami wacu. Urakoze. Amen, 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 amen. Imana ibahereza umugisha abadukurikiye. Isengesho ni iryo, iyo umwuka w'Imana yamanutse akavugana n'abantu be, ni byiza ko dukora icyo umwuka w'Imana atubwira. Nuko rero icyamvanaga mu mutima cyane ni ugusengera abantu abadukurikiye, kuko turimo kurangara, igihugu cyacu kigashaka gutwazwa agahato na Satani ateza ibyago n'ibibazo bikabije, kandi turi maso kugira ngo turinde igihugu cyacu, nk'uko umukuru w'igihugu ari maso, nk'uko ingabo ziri maso, nk'uko polisi ziri maso, nk'uko n'izindi nzego zose zaba iz'ubuyobozi n'iz'ubutegetsi ndetse n'inzego z'umutekano n'izindi zose, iz'ubukungu n'iki, ziri maso zihanganye n'ibi bibazo byose. Turasabwa natwe abashumba, abapasiteri, abarokore, abanyamasengesho, abahanuzi ko tuba maso mu izina rya Yesu, tugafatikanya n'abandi
kurinda no kubungabunga igihugu cyacu no kurinda ikibi. Nimba barinda mu kirere mu buryo bw'ibifatika, natwe turinde mu kirere mu buryo bw'umwuka. Nimba barinda imipaka mu buryo bw'ibifatika, natwe tuyirinde mu buryo bw'umwuka, mu izina rya Yesu, kuko twahamagawe n'ijambo ry'Imana, kuko twemeye kuvuga iby'Imana. Ni nayo mpamvu tutagomba kubitinya cyangwa kubiceceka nta mbereka. Icyangombwa nuko Imana yaduhaye ubwenge bwo kudahutazanya twifashishije ibyo turi byo cyangwa se ububasha duhabwa n'ijambo ry'Imana, kuko ijambo ry'Imana hari ububasha biduhereza bwo kuvuga dushize amanga, bwo kubwira buri wese, kuko iyo twamaze kuba abashumba tuba twamaze kuba ababyeyi. Umubyeyi rero mu rugo rwe ashobora kuvuga ijambo yakumva ridakwiriye akarigorora, ariko ntawatinye so rero ndasaba kugira ngo abadukurikiye mwigire hafi, tuganire ku ijambo rito. Nari mbabwiye ko isengesho mbasengeye ari isengesho rivuye ku Mana, ari Imana inyoboye uburyo bwo kurisenga, kuko ubundi sinyasenga amasengesho maremare keretse iyo Imana yambwiye kuyasenga. Baha ikaze rero, muri kumwe na Pastor Karemera James, nk'uko mubimenyereye mu biganiro bitandukanye. Mubona handitseho Reverend James Karemera. Ninjye ubaha ikaze muri iki kiganiro. Tugiye kuganirana mu magambo magufi avunaguye. Murumva uburyo najemo, naje uburyo bwa no stop. Turagenda, abankurikiye haba igitsuri iyo bibaye ngombwa ndagikoresha, ariko ntabwo ndemererwa kugikoresha kuko ntari ninjira nyirizina mu nyigisho zanjye. Cyane cyane abanzi n'abambona imbona nkubone iyo mbari imbere ndimo kwigisha, kuko nanga umuntu wiyandarika, umuntu yicara uko yiboneye. Mu izina rya Yesu ibyo ndanabisengera no kuri televiziyo. Mu bankurikiye mujye mukurikira ikiganiro cyanjye mwiyubashye. Nimubona ikiganiro cya Reverend James yafashe mikoro aje kuvuga ijambo ry'Imana, mujye mugifungura muniyubashye, mucyumvire n'ahantu hiyubashye, kuko tugomba kubaha Imana. Nta kindi cyo kubahwa mu isi, ni Imana iyo yaturemye ikaduha ubuzima. So rero nanjye nayubashye, nayiciriye bugufi, nayishimye kandi nayisabye. Reka tuganire. Murakoze cyane. Byari nk'umugani n'igitekerezo, ariko ndagira ngo tuganire ku magambo make. Nshobora kuza gushyiramo igitsuri gikabije, ariko nabiherewe uburenganzira igihe narambikagaho ibiganza n'intumwa kugira ngo nanjye njye kuba intumwa. Rero Abanyarwanda nibo bavuga ngo intumwa ngo ntiyicwa irarabirwa. So rero nimba ni intumwa y'Imana, aho muri bwumve mbakomerekeje mujye kwica uwantumye, njye mundeke, nta kibazo. Mujye gutuka uwantumye, njye mundeke, kuko njye ndi intumwa. Hari uwantumye, arahari, kandi n'ibyo mvuga arabireba, namwe abankurikiye arabareba. So rero mpesheje umugisha buri wese uduhesha umugisha muri ibi biganiro, mpesheje umugisha buri wese udukurikiye, mpesheje umugisha buri wese ukora subscribe, mpesheje umugisha buri wese ukora share na comment. Mwese Imana ibaha umugisha aho muherereye hose. Ariko sinibagiwe na babandi biteguye gushyigikira iyi channel y'Umuco Family Gospel TV, kugira ngo ikomeze itambutse ibiganiro byubaka imiryango. Kuba ntatumira abantu bakomeye cyangwa se binararibonye muri ibi ngibi, suko mbyanze, suko ntabizi, suko ntabifuriza ibyiza, ahubwo rimwe na rimwe hazamo n'ubushobozi. So rero mumfashe kubaka ubushobozi bw'iki gitangazamakuru kugira ngo gishobore kugera kuri benshi, kandi ibi ni ibyubaka umuryango, ni ibyubaka igihugu, ni ibyubaka sosiyete nyarwanda, ni ibyubaka imyemerere muri rusange n'iyobokamana. So rero nta mpamvu yuko mwabirwanya, ariko nta n'impamvu yuko mutabishyigikira. Imana ibaha umugisha. Rero reka twanzike twibaza ikibazo kiri common cyangwa se kiri rusange mu bantu benshi, ariko nk'uko mwabonye ko nibanda ku by'imyemerere, cyane cyane ndi bwibande ku bakozi b'Imana bahamagawe bakarobanurwa bagashyirwa mu nshingano, ariko uyu munsi bakaba bacumbagira muri za nshingano bishingiye ku mbaraga nke zabo, ku bibazengurutse, environnement barimo, cyangwa se kwisezerano, kuko ntabwo dusezeranyirizwa kudamarara igihe twaje mu nzu y'Imana cyangwa se twaje mu murimo w'Imana, kuko Bibiliya itwerurira ko tuba twambaye umwenda w'intambara twinjiye mu ntambara. Rero ntabwo twakumva ko Yesu yabayeho mu bihe
by'intambara no kugeragezwa, hanyuma twumve yuko twebwe tubayeho muri tambarari, kandi yaravuze ngo tugere ikirenge muke. Niyo mpamvu rero nshishijwe bugufi no kuvuga ngo munyemere tuganire kuri iki kiganiro kirebana n'imibanire y'abashakanye b'abarokore, cyangwa se biri bukore no ku bandi batari abarokore, ariko cyane cyane abarokore banyumve, abashumba banyumve, waba uri umushumba uri umugore, waba uri umushumba uri umugabo, waba uri mama pasiteri cyangwa se uri pasitori furu, waba uri evangelizasiyo, ukora evangelizasiyo, uri umuvugabutumwa, waba uri umuhanuzi, umunyamasengesho, byose menya ko iki kikureba mu izina rya Yesu. Tega amatwi utuje kandi wumva. Haleluya. Uyu munsi rero ndirinda kujya mu byanditswe cyane, kuko ni ikiganiro kibategurira ko mu gihe gitoya kiri imbere tuza kuba dufite uburyo bwo kwigisha kimwe bita ngo ni live cyangwa imbona nkubone, haba mu buryo bwa kamera, haba mu buryo bwa pratique, bitari muri theory gusa, tugomba no gupuratika ibi tuvuga. Niyo mpamvu tumaze igihe dutegura inyigisho zanditse kandi ziteguye nk'uko tubikangurirwa cyangwa tubigirwamo inama n'ubuyobozi bukuru bw'igihugu, cyane cyane ku bijyanye n'imyemerere. Ngira ngo RGB hari amabwiriza iduha y'uburyo bwo kwigishamo no gukoramo ibiganiro nk'ibi bidakomeretsa ituze rya rubanda cyangwa se ituze ry'abandi. Ibyo rero nibyo tumaze iminsi dutegura, nibyo nari mpugiyemo, nubwo nabahaga ibiganiro nka kuriya. N'ubundi simvuze ngo ibiganiro ndabihagaritse, nije mu nyigisho nyirizina. Ibiganiro birakomeje, n'abatumirwa barakomeje, ndetse na bamwe twita ibikomerezwa bazaboneka, barimo bantu batandukanye muzi, ba Antoine Rutayisire na barimu beza ku by'umuryango n'umuco, harimo ba Pastor Hortense. Ndabavuga kuko nemera uburyo babikoramo, kuko nabigisha beza b'umuco cyangwa se b'umuryango, bahagurukiye kubungabunga umuryango, banditse ibitabo, bafite ibyo bagezeho kandi tugomba kububahira. Harimo n'abandi bandi bari hanze, Pastor Desire turamumenyereye theology, harimo n'abandi batandukanye, na Senga, ngira ngo nawe nimba kiri mu gihugu cyangwa se hanze y'igihugu, nawe ni bamwe mu bo nemera cyangwa se mfataho icyitegererezo mu myigishirize y'umuryango, cyangwa se bitanze bahamagariwe kubungabunga no kubeshaho umuryango mu ituze uko Imana ibigena. Rero inyigisho ni nyinshi ziratandukanye, wenda icyo nzakora gikomeye ni ugushyiraho santere y'aho izi nyigisho zitambuka mu buryo bw'amahugurwa, imbona nkubone, haba ku bakiri bato bashaka kubana. Inyigisho zabo zarateguwe nyinshi, ndetse bimwe byageze ku musozo, haba ababana babanye neza, haba ababana mu makimbirane. Of course cyane cyane nibo turebaho cyane, kugira ngo tubafashe kuva mu makimbirane, yaba ashingiye ku bushobozi buke, yaba ashingiye ku myemerere, bamwe bakijwe abandi badakijwe, yaba ishingiye se ku nkomoko n'amacakubiri. Kenshi usanga yaratubase, cyane cyane mu gisate cy'iyobokamana, ugasanga amacakubiri asa naho akiganje kugeza kuri uno munsi, nubwo n'ahandi henshi ari uko, ariko kuko twebwe tufatwaho icyitegererezo, ni twebwe twagombye kuba twarateye intambwe ya mbere mu guca no kurandura ingengabitekerezo mbi ishingiye ku macakubiri, ku nkomoko, ku turere, n'ibyo Imana yatugize kuba turi byo, hagati y'umugore n'umugabo cyangwa se umugabo n'umugabo. Ibyo rero ntago ndi bubitindeho, kuko inyigisho zirahari, zirategurwa. Tuzageramo inyigisho nziza zirebana n'abana bavuka mu buryo budateganyijwe cyangwa se butateguwe. Sinzi ikinyarwanda uri bwumve wakoresha wowe. Bamwe baterwa inda zitateguwe cyangwa se inda ziterwa abangavu. Uyu mwana akavuka ise yihisha, ari mu rwihisho, nyina amuhisha se, cyangwa se ise yaramwihakanye, n'ibindi byose nk'ibyo. Niwe mwana uvuka ku babyeyi batazwi. Iki kintu turashaka kuzakibandaho cyane muri iriya santere, kuko nacyo mpamagarirwa kukibamo,
ndetse byanashoboka n'abo bana tukajya tubakusanyiriza hamwe tukabigisha, tukabaha impanuro nziza zikwiriye. Abigisha barahari, Minisiteri y'Ubumwe bw'Abanyarwanda irahari, izaduha abigisha, tuzaganira nabo, tuzayisanga iduha abigisha. Yewe Minisiteri y'Umuco n'Umuryango irahari, RGB irahari, ni ikigo gishinzwe imiyoborere n'ubwo gishinzwe n'amadini n'imyemerere mu Rwanda. Ibigo byinshi, Minisiteri y'Ubutabera irahari kuko ifitemo igice natwe tuzakoramo, tuzafatanya nabo cy'ubwunzi kunga. Abo bose rero bafite intyoza cyangwa se inararibonye mu kwigisha, bose tuzabatumira. Urumva yuko mushonje muhishiwe, hari byinshi kizafasha. Niyo mpamvu aho uri naho uherereye watangira kugisengera, ariko unategura uburyo bwo kudushyigikira. Nuko rero Imana ibaha umugisha. Hari ijambo nshaka ko tuganiraho rigufi, ndi bugene nibazaho, wenda nshobora kugereranya n'ibyanditswe byera, naho ntari bujye mu mirongo nk'uko nabibabwiye. Iyi kamera umuntu aba yicaye imbere ibiri mu ibara, kandi si ukubara iminota gusa, ya minota ibara ibibarwa mu mafaranga. Ubwo rero uko nongeraho umunota umwe nsobanura ibindi birenzeho, niko ifaranga riba ryiyongeraho hariya ryibara. Ni ubucuruzi, ntabwo ari imikino. Ubwo rero namwe nyine mwumve icyo umwuka abwira amatorero, abanyumva mwese mwumve icyo umwuka ababwira mu izina rya Yesu. Hari ikintu rero nshaka kugira ngo tuganireho gatoya nkomozaho, kivuga ngo ese kuki ingo z'abashakanye b'abarokore, abashumba cyangwa abapasiteri zinanirana, kuki zirimo gusenyuka? Wenda si ibya none, ariko uno munsi uko biri bikabije kurusha ejo hashize, kandi ejo hazaza ntabwo tuzi uko bimeze. Hari igihe bizaba ari bibi kurushaho. Niyo mpamvu utangira kubivugaho, utangira kubyisha, yahereye none, apana gutegereza ejo hazaza, kuko ejo hashize warahabonye, aho uno munsi harimo urahareba, ariko hari imbere ntuhazi. So rero twese duhamagarirwa kubaka hari imbere. Inshuti zanjye rero, ndashaka kubwira aba bantu, kuko ibi bintu mbanje kubyigishaho cyangwa se gusobanurira abandi, kubera yuko tuba tubimazemo iminsi. Nibyo tuganiraho, haba mu mahuriro y'abapasitoro, y'abashumba, haba mu mahuriro y'abakuriye amadini mu buryo butandukanye, yaba mu mahuriro y'abagabo mu miryango itandukanye. Ibi tuba tubiganiraho. Niyo mpamvu rero mba nshaka kugira ngo nkiganire kirenge rya tsinda rito twakiganiriyemo. Nimba hari aho twageze tukabona ubujyanama, hari umumaro burimo gutanga, twatanze ahantu, nje nkabutanga hano, kabone wowe nimba nta kibazo ufite, ariko nyirarunaka aragifite. Nimba wowe biri buhure nawe ugasanga bihabanye n'ikibazo wowe ufite, biragenda bihure na runaka, bihure n'ikibazo afite, bishobore kumukiza. Niyo mpamvu muba mubona ibyo tuvuga bisa naho byirepeta, ariko biba bifite ubundi butumwa bushya bushobora gufasha ubyumva uno munsi ari mushya. Tubahaye ikaze rero. Ikiganiro cyacu none ahangaha cyubakiye ku ijambo rivuga ngo ese kuki abashakanye, aba bantu ngiye kuvuga muze kwitonda mwumve. Umuntu ngewe nyirarunaka ndakuze, ngejeje igihe cyo kumva yuko yewe nakora n'imibonano, ngejeje igihe cyo kumva yuko nakwirinda imibonano idateguwe, ya yindi ivamo zanda nyine zitavugwaho rumwe. Ngeze mu gihe cyo kumva ko nakwirinda mu kinyabupfura cyanjye n'iki, nashaka uwo tubana uhoraho, ku buryo ya mibonano ihoraho kandi ikaguma yera, nk'uko ijambo ry'Imana rivuga ngo kubonana kw'abashakanye kubahwe na buri wese. N'ijambo ry'Imana rirakubaha. Noneho natekereza ibyo, nkumva yuko mpisemo nyirarunaka wo kwa runaka, ibunaka. Uyu muntu nta gisanira dufitanye kiri bubyare cya kiburi, kwa gusuzugurana. Oya, n'uwibunaka ndatera intambwe ngibunaka, ndambageze mukobwa wa runaka, nshyingirwe, abo umugore wanjye, dutahe tujye gukora cya gikorwa ku buryo buhoraho. Niyo mpamvu amategeko akivuga kuriya, akavuga ngo waba urwaye, waba uri muzima, waba ubabaye cyangwa wishimye. Ni ukuvuga ngo ugomba gushaka muri ibyo bihe bigoranye, kuko ibyishimo hari igihe bikubera ibihe bigoranye, bikugoye
kubikontorora kugira ngo ejo bitagutera imibabaro. Umubabaro w'uno munsi wa none hari ukuntu kugora kuwukontorora kugira ngo ejo uzakubyarire ibyishimo. Byose rero niyo mpamvu Bibiri bibivugaho gutyo, cyangwa se babyigishaho gutyo, ko mu gihe kibi n'igihe cyiza, sibyo? Kuko igihe kibi gishobora kukubyarira icyiza, igihe cyiza gishobora kuvukamo ikibi. Niyo mpamvu rero tuvuga ngo byubahwe na buri wese kandi bikorwe igihe cyose kiri ngombwa. Haleluya. Ndabivuga nk'umushumba, nk'umwigisha bajya gushyingiranwa, nk'umujyanama kandi muri ibi biganiro by'imyubakire y'ingo. Haleluya. Ariko kwa kundi wagiye wakunze umukobwa, wamubengutse, wamurambagije, usanze so arakoye, uramushyingiwe, uramucyuye. Umukobwa agukunze, nimba wewe hari uri kuri 90 warazamutageze ku 100. Haleluya. Murashakanye, mukundanye, mwahitanyemo, umwe yahisemo undi, nta waguhitiyemo. Tufatire kuri iki gihe ko urabona yuko abakiri bato barimo gukora n'amahano pe. Aragenda agaturumbuka akajya kwa Sati, njyewe mfite ubukwe itariki n'iyi muzajye gusaba. Ikosa ribi cyane, ariko iryo si cyo naje kuvugaho. Icyo naje kuvugaho ni igihe mwageze mu rugo iwanyu. Ngo hariho buki, ukwezi kwa buki yaba 5 cyangwa 6 bigenwa na ba nyirabyo, kuko mushobora kugira buki y'ukwezi kumwe intambara zigatangira, mushobora kugira buki y'umwaka, yewe hari n'abagera mu myaka 10 ukabona basa naho ari bwo bari muri buki. Ariko buri ukurikiye amateka yabo hari igihe struggle yabo iba yaratangiranye na kwa kwezi kwa mbere. Ubimenyereye, utarubimenyereye, kubyiga, kutihanganira kubyiga, harimo ibintu bitandukanye byinshi. Icyo nshaka kugushaho rero ni iki ngiki, ni ukuvuga ngo kuri twebwe abarokore, kububatse dukijijwe, igisabwa ni ukubungabunga agakiza katwinjije mu guhitanamo, kakatwinjiza mu kurambagizanya, kakatugeza mu kubengukana, kuko kumuhitamo siko kumurambagiza siko kumubenguka siko kumushaka. Buri gihe kigira igihe cyacyo. Haleluya. Kagakiza kakuyoboye muri ibyo bihe byose, iyo watangiye kukigezayo mu rugo rwawe, nimba wasengaga ngo Imana ikwereke umugore muzabana saa 9, nimba mwabanye na saa 9, senga Imana ikwereke ko muzakomezanya mu myaka 10. Haleluya. Kubanyumva, Imana ibahereza umugisha rata. Murakoze mwebwe munyereka ko munyumva. Iki kintu nshaka kubwira abarokore banone, nshaka kubwira abashumba, nshaka kubwira abapasitoro, abigisha, ndashaka ngo mukitondere. Ndabizi yuko ibiganiro nk'ibi birabarambira cyane ko biba biri birebire, ariko ikintu kibamo mutajya mumenya nuko kumwisho ku ndunduro y'ikiganiro niho usanga igisubizo. Ubu tuba dutangira tugaragaza ingero, tuvuga ibintu bitandukanye, ariko aho kirangirira niho haba hari igisubizo. Ikibabaje rero mwebwe nuko mubireba igice ahari igisubizo cyakugira umumaro ntuhagere. Burya udashoboye no kusore munyihanganire, udashoboye no kukirangiza, nakugira inama yuko wihuta ugashaka igisubizo kigukwiriye, ariko mu gusoza ikiganiro niho usanga twatanze igisubizo, nyine twatanze umwanzuro. Rero wowe urebaho umunota umwe ukagenda, nta nubwo wakumva ntacyo byakumarira nyine, kuko utwumva turimo dushakisha icyo turi bushingireho tukwigisha. Ntago twumva turimo tukwigisha cyangwa se tuguhugura cyangwa tukugira inama. So rero ndabashishikariza ko mwajya mukurikira ikiganiro mukacyumva cyose, kuko nibyo byabafasha. Urugo rw'abashakanye murakundanye, murasezeranye kwa pasiteri, ibirori birabaye, inka zirariwe, inkoko zo zaragowe, urumva byose mugakubakuba, mugashyira muri cya gifu cyacu cyatugoye, mukabyina, abamayoga burarirwa, bigega bigakama n'iki bintu byose. Mwishimiye iki? Mwishimiye igikorwa kigiye gukorwa n'abantu babiri, ariko iki gikorwa cyishimiwe n'abantu barenga ibihumbi n'ibihumbi bari muri buriya bukwe baje kugihamya. Haleluya rata banyumva. Noneho nimba mudahesheje Imana yanyu icyubahiro muri cya gikorwa cyitwa imibonano y'abashakanye, burya abantu bose nibyo baba bakomera amashyi, muzabikore neza, ntimuzabirambirwe. Burya
bugiye gupima umutima wa buri muntu, buri wese abavuga ibye. Hari n'uvuga rwikoze muvemo, genda ntumuzi n'ubundi ntazagushobora. Imitima y'abantu bitandukanye, ariko turareba ikiri mu mutima wawe, wowe ugiye mu rugo mu rushako. Haleluya. Wowe unkurikiye, haba harimo yuko icyo wirinze hariya ugiye kukibona wisanzuye. Imana iguhaye uburenganzira, sibyo, bwo kurya ibyo kurya byawe uko bishaka, bwo kunywa icyo kunywa cyawe uko ugishaka, kunywera ku nkongoro yawe uko bishaka. Haleluya. Noneho turibaza ngo ikibazo cyanjye kirasubira, cyangwa icyo nashaka kwigishaho kirasubira, ngo ese iyo mumaze kugera mu rugo ugasanga ya nkongoro ntabwo ngo ikikubereye kwinyweraho, ushaka kugura indi yo kunywesha. Haleluya. Cyo kunywa ngo ntabwo kikuryohera, kirabishye, urashaka kunywa ikigezweho. Wibaza urugendo wagenze n'Imana yawe kugira ngo ugere kuri kiriya cyo kunywa. Wibaza abantu bahagaze bashimangira iki cyo kunywa ko ari icyawe. Haleluya. Babandi babundabunda bajya kwiba ibyo kunywa by'abandi cyangwa ibyo kurya by'abandi. Wibaza ari amashyi n'abari abantu bari bateranyirije hari bahamya ko ibi byo kurya bizaribwa na runaka ibunaka uko yahisemo kubirya. Haleluya. Hanyuma se inshuti zanjye, iyo mugeze mu rugo mugatangira kwimana bya biryo, haleluya, mugatangira kwimana bya biryo, mwibaza ko biba byagenze gute? Wibuka urugendo runini rwo wakoze, wibuka urukundo wari ufite, ubushake wari ufite, apeti wari ufite biriya biryo. Noneho uyu munsi urebe ngo ese iyi peti yagiye he? Ndashaka kujya kubabwira ngo nubona bigeze igihe cy'uko utagikeneye kurya bya biryo, mu mutima no mu mutwe wawe hajye hazamo ngo dayimoni yinjiye, Satani arahari, abazimu burya baba bamaze kwinjira bahagararanye namwe. Ntabwo bibaho, ntibishoboka yuko umuntu abihirwa n'ibiryo we yihitiyemo kurya nta mpamvu. Haleluya. Ahangaha hari abashobora kuza kuntera amabuye, ariko birabareba. Ikimenyetso cya mbere cy'uko Satani yamaze kwinjira mu cyumba cyanyu, mu nzu yanyu, muri cya gikorwa, nicyo nshaka kwibandaho. Abumva icyo mvuga murabyumva, iyo mvuze icyo kurya ngira ngo muracyumva, abagabo cyangwa abagore. Haleluya. Kuko iki kintu ndashaka kukivuga nkishimangiye. Ikimenyetso cya mbere cy'uko gusangira rya funguro kwanyu kwanduye cyangwa se kutakibaryoheye, ikimenyetso cy'uko Satani aba yinjiye. Ijambo ry'Imana rirabivuga. Haleluya. Ibi ntago noneho bikirije musi gusa, ijambo ry'Imana rirabivuga. Yesu nashimwe cyane. Menya ngo nimba ugeze igihe cy'uko ibi biryo utakibikeneye kubirya, ni igihe cy'uko bimenwa hanze. Hanze rero nibimenwa hanze, biraribwa n'imbwa nyine. Haleluya. Biraribwa n'imbwa. Yesu ashimwe cyane. Kubera iki? Kubera yuko ibyo kurya bitakikunezeza, menya yuko binezeza imbwa n'iby'imbwa nyine. Haleluya. Ibi byo kurya utakirya, menya yuko biribwa n'imbwa. Ngo hanze haba imbwa n'abarozi. Ibyo kurya rero utakirya bimenwa hanze. Hanze byamaze kuba iby'imbwa n'abarozi. Ntukicare wa mugabo we ngo wumve ko uyu muntu kwima, uyu mugore ukwima, uyu mugabo ukwima. Ntabwo ndi buvuge ku ruhande rumwe, ariko intego ya mbere yanjye ndashaka kuvuga ku mugore, kuko umugabo nzamuvugaho, nsanzwe nanamuvugaho. Nimba mwebwe abashakanye mwari muhararanye, muri buki, murya uko mushatse, murira amasaha mushakiyeho, amasaha mwumvikanyeho, umwe yabwira undi ko ashonje undi ati akamugaburira, umwe yabwira undi ko yumva inyota imwishe akamuha bakanywa, uyu munsi mukaba mubona byahindutse, menya ngo hari imbwa iri iwawe ibirimo. Menya ngo hari imbwa yatangiye kubirya. Haleluya.
ibyo ndabivuga nshize amanga kuko nahawe ububasha n'ubushobozi n'Imana n'abakuru, ubwo abanyimitse urubanza rwabajyaho nimba bataramaye ububasha. Haleluya. Ariko cyane cyane n'umuhamagaro n'umuco w'u Rwanda n'itegeko nshinga ryacu rirabinyemerera kuvuga kuri iki kintu. Yesu ashimwe. Nubona ubwo ndasha naho mbwira uko bicuritse iwanyu nimwe mukuzi. Nimba umugabo ari we wima umugore, uretse ko ari gakeya, akenshi usanga umugore ari we wima umugabo amuhimisha kumwima ibyo byo kurya. Bya bindi byose bibakikije, ya myambaro myiza, ya mitako, kwa gusohoka kwa kundi kose, byose biraza bikubakira kuri kiriya cyo kurya. Haleluya. Ratabanyumva. Imana ibahereza umugisha cyane. Nubona umugore wawe yatangiye kukwima icyo kurya cyawe, wabiriye icyuya washatse, menya ngo hari imbwa ibirya. Kuko ibyo kurya bitaribwa namwe biribwa n'imbwa. Niko ijambo ry'Imana rivuga, ntabwo ari njyewe. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Kuko bene ibyo bitakiri ibyanyu bitabwa hanze ngo ahaba imbwa ni n'abarozi. Menya ngo urugo rwanyu rwinjiriwe, babarozi baba nitwita abadayimoni bamaze kwinjira. Haleluya. Imbwa zinjiye. Yes. Senga, subira kuri bya bihe byawe. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Erega ibi birahari duhura nabyo, twirirwa nabyo. Yesu ashimwe cyane. Amen. Kubera iki? Ibyo kurya bitakibanyura ntabwo ari ibyanyu. Ariko se kuki uyu munsi bitabanyura ejo byarabanyuraga? Menya ngo imbwa n'abarozi bamaze kwinjira, babito byatobye. Mu izina rya Yesu sohora abadayimoni mu rugo rwawe aribo barozi. Sohora imbwa mu rugo rwawe aribo bashurashuzi n'abandi nkabo. Ntabwo ntukanye, ni ijambo ry'Imana ndimo nganiriramo, ariko nubwo buryo nyine mbivuzemo. Yesu ashimwe cyane. Yesu ashimwe. None se uragira ngo ibi biryo bitaririwe mu nzu, ikimenyetso nuko biririrwa hanze. Kuko ibitagikwiriye mu nzu biba hanze. Haleluya. Sinzi abanyumva nimba murimo kunyumva, nimba icyo nshaka kuvuga mu cyumva. No kuvugira mu migani rimwe na rimwe biravuna, kandi turabashumba. Haleluya. Iyo tuganira imbona nkubone biratworohera kuko tuba tuzi ngo ni itsinda ry'abantu runaka bari kuri iki kigero cy'imyumvire. Ariko iyo turi kuri kamera gutya haba hari abantu bafite imyumvire itandukanye, abatoya n'abakuru bose basigaye. Rero usanga bivuna nyine kubishakira inyito yo kubyita kugira ngo utagira abukomeretsa, nkuko tubibwirwa kwitondera mu kwigisha ku buryo bw'ikoranabuhanga. Inshuti zanjye, reka mbakangure. Nubona ibiryo bitakiribwa mu nzu, menya ngo biriribwa hanze. Kandi ibiribwa mu nzu nibyo bya ba nyir'inzu. Ibiribwa hanze twamaze kumva ko ijambo ry'Imana rivuga ko ari iby'imbwa n'abarozi, n'abazimu, n'abadayimoni. Haleluya, haleluya, haleluya. Imana ibahereza umugisha cyane. Ntabwo ndi butinde kuri iki kintu. Ndashaka kwihanangiriza bene data abitwa ngo n'abarokore, abashumba, abapasiteri. Mwagabanyije igihe cyo gusenga muzi ngo mwabaye babiri, kumbi mwije muri babiri hinjira abandi bane, abadayimoni. Reka muze mufate no ku rugero yuko ntago mukora ubukwe muri babiri, hari ababaherekeza. Yesu ashimwe. Hari abapari n'abamarene. Iyo bakebutse rero batashye hari ababasimbura. Haleluya. Ndabasaba rero kugira ngo mube maso, kugira ngo ingo zibeho. Mube maso bashumba, turabizi ko ibyo ari ibigeragezo duhura nabyo. Ariko hindura, ibuka ibihe byawe byo wasengeragaho, wongere usenge kandi uhangane n'abadayimoni.
hari umugabo yigisha ni ijambo ry'Imana naryo, ariko ntashatse kuvuga verse kugira ngo tuyijyemo, aho bavuga ngo kubana n'umugore mubi cyangwa w'intonganya, kurarana nawe mu cyumba ngo bimurutira kurara mu gisenge cy'inzu yihinahinnye yigunagunitse gutya, kuruta kurarana n'uriya mugore w'intonganya, w'urutondo, w'urutoto, w'utuntu dutiriganya udatumusi. So rero inshuti zanjye, nimubona inkokora zatangiye kuvuga mu buriri, kumbukeni, juweni, tekereza, ibuka ngo hari imbwa zirimo kukurira ibyo kurya. Haguruka, senga, kubita abadayimoni, sohora imyuka mibi. Haleluya. Kandi uko umwe asohoka niko yinjirana imyuka mibi irenga 1000. Nta nicyo mwageraho, nta n'umugisha mwabigiramo. Ibyo muvuga, ibyo mukora birashwanyuka. Umwe muri mwe wamaze kujya hanze hariya, aza yahindutse nawe nk'imbwa n'abarozi nyine, kuko ari bo yasanzeyo. Rero ijambo ry'Imana rivuga ngo iyo umunyu ushizemo uburyohe ngo bukwiriye kujugunywa hanze ugakandagirwa. Haleluya, haleluya. So rero uyu muntu nubona iki, ndashaka kugira ngo mbabwire mwabarokore mwe banyumva, bashumba, pastor, musubire ku bihe byo gusenga. Naho ubundi ntago byoroshye, ntago byoroshye. Hari abitajwe insengero zafunze mubivamo ngo mutaye ntibukibaho, ariko kwihererana n'Imana yawe ntaho bibuzwa, nta n'itegeko ribibuza, haba iryo mu Rwanda n'iryo ku isi. Senga, ibutsa Imana ibyo wasabaga. Haleluya. Sohora abazimu, sohora abarozi mu rugo rwawe, sohora imbwa, wa mumama we. Haleluya. Umugabo nta kikugirira ngo apeti, ngo menya ngo nta apeti, ngo nkige apeti. Mwa fata icyayi ugotomero, urebe ko kitamanuka, turebe ko kitamanuka. Fata ibiryo urye, fata furusheti urye, turebe ko ibyo buryo bitamanuka, ngo nta apeti. Iri he apeti kuri mu myumvire? Wagira ngo ni mu myumvire. Hari umwuka mubi w'abarozi, w'abazimu, dukunda kuvuga abazimu cyangwa abadayimoni, uba watekinze ubwonko bwe, ugatangira kumwongorera excuse ibyari buvuge. Ariko uyu muntu uvuga ngo ndarwaye, rijya turebe ko bitamanuka kuko urwaye. Muhe turebe ko koko. Kandi ijambo hariya yarahiye, azamuye kubuka agera yavuga ngo yaba arwaye yaba ari muzima. Ni ukuvuga iki? Ni ukuvuga ngo muri ubwo burwayi bwawe ubwire umugabo ko urwaye, udashoboye gukora igikorwa cyakuzanye cyangwa se cyababanishije. Mumbabarire kuvuga icyakuzanye, kuko n'undi kiba cyaramuzanye, mwese muba mwaraje mugahurira ahantu. Urumva? Menya ngo aho ngaho niho wa muntu wavuze ngo waba urwaye ntimuzimane. Haleluya. Kubera iki? Ngo kwirinda, ko ijambo riravuga ngo kiretse igihe mwabyumvikanyeho, kandi nabwo mukagaruka vuba, Satani atarabatakira aho ngaho. Yesu ashimwe cyane. Rero ndashaka kugira ngo nkubwire wowe nkurikiye ngo nimba mutangiye kwimana, menya ngo hari imbwa zabinjiriye, hari abarozi babinjiriye. Muhaguruke dusenge, dusengera ingo zacu, dusengera abagore bacu, dusengera abana bacu, dusengera abagabo bacu. Haleluya. Yesu ashimwe. Reka nsoze. Haleluya. Izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Reka nsoze twibukiranyira ijambo yuko kubaka kwacu twubakira ku musingi wa Gikristo ku Mana. So rero no kugira ngo rukomere cyangwa se rurambe cyangwa se rurame, reka tugume ku musingi w'Imana, w'ijambo ry'Imana. Nimba wararambagije mu Gikristo ugashaka mu kirokore, ubaka no mu kirokore. Bagore bene data, nyankunda gukoresha ijambo mvuga ngo mwebwe mukora ku mpande enye cyangwa 5 zikomeye cyane. Urumva mufite 100%
ikintu bita urushako, urugo mu biganza byanyu. So rero reka njyewe nanibande kuri mwe, kuko mwe bigenze neza. Ku bagabo biroroshye kuhakosora, kugarura umugabo biroroshye kuruta uko wagarura umugore wamaze kujya hariya hanze tubonye mu mbwa n'abarozi. Haleluya, Yesu ashimwe cyane. Reka ngira inama abagore, yemwe abagore, iyo ngiye kubavuga ndavuga ngo nyogokuru, mama, mugore wanjye, mushiki wanjye, muramu wanjye, masenge. Urumva ibyiciro byose by'umuryango mubifite mu bubasha bwanyu Imana yibaye muri mwe. Nimba uri nyogokuru, ukaba uri mama, ukaba uri umugore wanjye, ukaba uri mushiki wanjye, ukaba uri masenge, uri muramu wanjye, uri mama wacu, kuki ubwo bubasha mutabukoresha mu kubaka neza? Reka tuvugishe ukuri, urugo rusenywa n'umugore cyane ku ngo abagore bakoresha amatwi kumva byinshi n'imiyaga n'ibihuha n'ibiki, ariko abagabo bo ngo bakoresha amaso. Amaso rero y'ibintu bihushya aratokorwa, ubwo areba biki, ariko ku matwi zumve n'intozi zishobora gutambuka akazumva. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Rero ndabasaba, ndasoza ninginga mvuga ngo murekeraho kwinjiza imbwa n'abarozi mu ngo zanyu. Ibyo kurya bitaribwa na nyir'urugo iteka biba biribwa n'imbwa. Haleluya, haleluya. Reka nsoreze kuri iri jambo rivuga ngo yewe mugabo ubundabunda wikinga ku nzu z'abandi ujya gushenya iz'abandi, Imana irakureba, iragusenya ku giti cy'ubugingo, ntabwo uzahirwa haba hano mu isi no mu bwami bw'ijuru. Garukiraho, izo wasenye zirahagije. Ucyumva ubu butumwa, ukibona iyi message, garukiraho. Hari abagabo bababaye, hari abagabo bari imbere y'Imana barimo barira. Haleluya. Wikwemera kugereranywa n'icyo Bibiliya yamaze kwita icyaha, imbwa cyangwa abarozi. No, byange mu izina rya Yesu, kandi birashoboka. Haleluya. Yemwe bagore mwe, yemwe bagore mwe, mushenye zanyu mugasenya n'iz'abandi. Ikibabaje muzi ngo murasenya urugo rwanyu, ariko murasenya umuryango w'Imana, murasenya society nyarwanda cyangwa se y'umuco barizwamo. Haleluya. Murasenya abo mubyara, murasenya bababyaye. Wamaze kumva yuko uri nyirakuru w'abantu none cyangwa ejo, wamaze kumva kuri nyina w'abantu none cyangwa ejo, wamaze kumva kuri umugore cyangwa muri abagore b'abantu none cyangwa ejo, wamaze kumva kuri muri bashiki cyangwa se muri ba nyirasenge b'abantu. Urubanza runini ruri kuri mwe. Haleluya. Imana ibafashe mu nyumve neza, nabasengeye n'ukuri. Reka ngarukira aha, ibyo kuvuga ni byinshi. Abazankurikira cyane cyane ndabashishikariza kuzitabira iriya santere cyangwa se kuba muri ibi biganiro by'imbona nkubone, kuko turaza gutangira gutanga urubuga cyangwa se ihuriro aho duhurira kugira ngo tube dutegura dushyira ku murongo uko bizaba bikorwa hariya muri santere. Imana ibahe umugisha. Rero abari bankurikiye nari mbasabiye mbasengera mvuga ngo Imana ibashyigikire, mwongere musubire ku bihe byanyu. Abashakanye, abashakiranye mu gusenga mukomeze musenge, abashatse mutasenze mwinjire mu gusenga. Imana ishobora byose kandi ishoboye ibyo izi byose. Imbabazi z'Imana ziri hejuru y'ibyo byose. Gusenyuka kw'ingo ntabwo kurajya hejuru y'imbabazi z'Imana. Gucana inyuma kw'abashakanye ntabwo byari byaruta ubuntu bw'Imana. Ubuntu bw'Imana buracyaganje, imbabazi z'Imana ziracyaganje, kandi nibyo nshoje mbifuriza mwese abari bankurikiye ikiganiro Umuco n'Umuryango, byo shingiro ryo kumenya Imana. Nakagaruka gihoraho kuba dukurikira kuri channel yacu Umuco Family Gospel TV. Mukomeze mudukurikire, ariko mukoreshe na comment kugira ngo bigere kuri benshi, bifashe benshi. Hari icyo ushobora kumvamo wafashisha undi, ariko hari n'uwo wagihereza kugira ngo hagire ikimufasha mu matsinda mubarizwamo mu magurupe atandukanye. Imana ibaho umugisha. Nabasengeye kandi n'ubundi ndakomeza mbasengere. Nimuhirwe rero. Umushumba Karemera James, nicyo mbifuriza ni ukubaka ingo nziza
zirimo Yesu Kristo, ni ukubaka urugo rwiza rurimo umuhumuro cyangwa se feva, ubuntu bw'Imana bukaganzamo. Imana ibahereza umugisha rero. ku bankeneye, hari nomero yanjye nyikoresha kuri WhatsApp no kwitaba bisanzwe 0788 47 83 89. ndayisubiramo 0788 47 83 89. ku biganiro ibiriho mwampamagara, mwangisha inama, mwajya inama ku biganiro dukora, ibyo mubona byakwibandwaho, ariko mbabwira yuko biracyari ibiganiro nyine, inyigisho zirahari, ngira ngo mba mbavunguriyeho gatoya. Rero kuri WhatsApp wambona, kuri Facebook wambona, hose uruhasange Karemera James, n'amafoto abariho n'iki, hanyuma tuganire, twubake umuryango mwiza utekanye nk'uko Minisiteri y'Uburinganire ibitwigisha. Imana ibahereze umugisha. Shalom shalom, mbifurije ishya n'ihirwe.